أسلم يا كهني وين وانا مبكر سنة راجية نمشي مزاجي كونغو بربرا ميكا أكو مان مزني صور أهاف ميزة تانواتين نجازي جي كونغو بانجي ريكزيكتيف فم رانجشا أبغى سوام كوبا وتكو فرانت رجاتو يا تشاتين تشاجي في تبي بنا نيني بتشوكو كوبا مونو شاشا هي وانا مزني نيزة تشاجي أراريس تشاراجي تشاجي راكو جسيني وارو زمشي جسيني أنا haji haza abaganga hakaza abantu bakomeye bamutere basa nkubwira hari undi mukobwa bari baturanye kandi mukobwa bari baturanye witwaga Claudine Claudine nawe nari umuze nyine muremure mukuntu ariko nyine utubutse nyine w'urusore wari ufite ikibuno giteretse nka radio umeze nk'igisabo wari ufite munda zero wajyaga agenda nyine zunguza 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 arakuntu yambiraga kaje pasha nabona manyo shaho jamaa ariko yakagunda usanga ukunda bakobwa none se nta kindi gikobwa cyaba cyari mu kiyano hafi igize cyiza wowe wowe mami siyo nge sushaka bakobwa yewe baba uko nange ku bakobwa ndayo ko gutanga kuri gihinya mu nyarwa abakobwa ni ikintu kitabuze ngewe uncange maka ngewe wigerekera ibikobwa urumva ibikobwa gusa uri hafi se yitwa muri hafi haragakobwa kaje kitwa ugacyacya gafite n'imyaka 19 mukuntu ariko 19 naga rero akamagerere oya utangira umwana eh wowe uba wishakira ba Marisiana ba Mukandori ba Vesti na basuga ana kundanira umwana w'imyaka 19 ntago cyakumana uko Madrid